Peter Anastase Ngarongora Anastase Jesus Jesus ndari kwis Dato wawe popo wawe yagiye bugana ngamarinyaka ikara agazisaga umugore we Jesus abakuru nakuri haga abantu ukora giye ntabikubwiye bambwe ngo niwe muntu ubina udaserambuye niyo makuru nakuri ibyo navigeze ugera wabikoze nk'umuri ryari Ubundi nzima nta kibazo reka ndaje turavugana sibyo turatuvugana sizo twagiye iyo tuvugana rero wese ariko maze niteretere muse sibyo bitubyawe ese ubu wanyemera mwana umuhungu ungana gutya uramwemera kwe kandi umva ntabwo mujya mbasha kurongora kubera si tutabeho ngo uze ubihere uko ryari wowe oya rero ntabwo urabikora kenshi ariko urabikoze nibura inshuro nka desi uzabigerageza nka ryari se tubigerageje se warabaye nk'umuhanzi ngo se ujya wumva uzaba nk'umuhanzi ryari ubushobozi n'ubusa utegereza ko ubushobozi buzaza se buturutse mu ijuru buzaza ryari nk'igihe nk'igihe nyine nzabonera nk'umuterankunga agashema nk'ijwi ryanjye cyangwa se imana none se umu boyfriend wawe ntabwo yakubera umuterankunga niba umufite nawe mfite abaye mufite ngo utangire itangazo se ntangire itangazo itanga itangazo nyine si ngiyi se nyine turi imbere ya kamera tanga itangazo uvuga uti jyewe runaka utuye ahantu runaka ufite iyi nimero ntanze itangazo ko nkeneye umu boyfriend uvuge nawe na kriteriya z'umu boyfriend ushaka ko ariho ahubwo reka nkore introduction sibyo bakwita nde nitwa Esther muhawe n'Imana Esther utuye hehe murenge wa Gahanga mu kagari ka Murenge ukeneye umu boyfriend yego okay umu boyfriend ukeneye agomba kuba yujuje ibiki bisabwa ikintu cya mbere agomba kuba afite urukundo cya kabiri ari umuntu wanshyigikira ku mpano yanjye nyine nizo bivuze ngo ufite n'agafaranga none se ikindi kintu nagiye kubaza nikira none se abaye nta dufaranga twinshi afite ariko afite gahunda zo kubikora neza wowe ntabwo wamwemera se namwemera maze ko wamwiye ngo nturabikora na rimwe iby'uburyo wabikoramo neza ubimenye ute ntabwo mvuze ntabwo ari nari nzi ko ari ubwo buryo ariko bwa nyuma na nyuma uheruka kubikora hari ryari ntabwo byibuka oya na rimwe sigamo nimero ya telefone rero kugira ngo noneho umugore ugenda azaguhamagare 0 8 5 4 3 4 7 umwana ufite urukundo leta guhamagara siko bimeze asansa bakwita nde hanjye none Esther njye wanyanze ko ntakundi sibyo mwana Esther kene boyfriend muri aha ngaha kwe cyangwa we nta gafaranga ufite Esther ajya ngo nangahe mwa bitatu ariko nta hantu nkuzi mwana